imiryango y'abanyarwanda iramba, abashakanye bagafatanya mu gukemura ibibazo byavutse, imiryango igafatanya mu kubakira abana babo, kandi n'inkwano yakwa hagati y'imiryango yombi yashyingiranye ikaba igamije gufasha abana kubaka no kurushaho kunga ubumwe, kugira urugwiro hagati y'imiryango. Ibyo bigatuma umuryango nyarwanda uhora wunze ubumwe. Nyamuneka twese dufatanyije twubake umuryango ukomeye ushingiye ku ndangagaciro z'umuco w'abanyarwanda. Bashimiye ubudahemuka mwagize munkurikiye, naho ubutaha mu kiganiro tumenye inteko nyarwanda y'ururimi n'umuco. Umuco wacu uraturanga, ururimi rwacu rukaduhuza.